Reka mbacire umugani mbabambuze umugano, n'uzava ikantarange azasanga ubukombe bw'umugani buziritse ku muganda w'inzu. Harabaye ntihakabe, harapfuye ntihagapfe, hapfuye imbwa n'imbeba, hasigara inka n'ingoma. Kera habayeho umugabo akitwa Nyakwisaba, abyara umwana w'umukobwa amwita Miseke. Abapfumu bari baramuraguriye ngo umukobwa we ntakagere hanze, ngo nagera hanze azaribwa n'inyamaswa cyangwa arongorwe. Bibaho nuko abandi bakobwa bakagenderera Miseke, bakamurarika ngo naze bajyane kwahira kuko yaheze mu nzu azamera ate. Umukobwa akabasubiza ati: "Iwacu barambujije." Ati: "Ariko nimusubira kwahira muzanceho, nzasiba kunyura aho bambona tujyane batabizi." Abakobwa baraza baramujyana bajya kwahira. Bageze aho bahira inshinge imvura iragwa, bajya kugama mu rutare. Imvura ihise abakobwa bati: "Dutahe." Nuko muri ako kanya inkuba iraza ihagarara mu muryango w'urutare, ibuza abakobwa gusohoka. Umukobwa umwe ava mu bandi ati: "Nkuba, nkuba mbisa mpite, si njye Miseke ya Nyakwisaba iseka amasaro agaseseka, yaseka indiga zikisuka, yaseka ibirezi bigaseseka. Inkuba iti: 'Seka ndore.'" Umukobwa araseka. Inkuba iti: "Hoshi nturiwe koko." Abandi bakobwa nabo babwira inkuba batyo. Miseke arashira araza. "Nkuba mbisa mpite, si njye Miseke ya Nyakwisaba iseka amasaro agaseseka, yaseka indiga zikisuka, yaseka ibirezi bigaseseka. Mbisa mpite." Inkuba iti: "Seka ndore mukobwa." Umukobwa araseka, amasaro araseseka, indiga zirisuka, asetse ibirezi biraseseka. Inkuba iti: "Nta wundi, ni wowe Miseke ya Nyakwisaba." Inkuba iramujyana iramurongora, barabyarana. Imfura yabo imaze gucuka, Miseke ati: "Ndashaka kujya kuramutsa iwacu, ndahakumbuye." Inkuba iranga iti: "Kereka tumaze kubyarana abana batanu, niho nzakujyana iwanyu." Miseke abyara umwana wa kabiri ati: "Ndashaka kujya iwacu." Nkuba ati: "Ndashaka kujya iwacu." Nkuba aramuhakanira. Miseke abyara umwana wa gatatu n'uwa kane. Nkuba ati: "Kereka ubyaye uwa gatanu, nabwo kandi ugasiga umwana amaze kugenda, ukabona kujya iwanyu." Miseke amaze kubyara umwana wa gatanu amaze kugenda ati: "Ngiye kuramutsa iwacu, data Nyakwisaba arankumbuye, kandi ga data yarambyaye." Bashaka inzoga nyinshi, bamushakira abamuherekeza. Bagiye guhaguruka, babwira Miseke ati: "Nugera mu mayira abiri ntukanyure mu nzira y'ibumoso, uzace mu nzira y'igisibe." Baragenda. Miseke yanga guca mu nzira y'igisibe. Ataratera kabiri baza guhura n'ingunzu, irababwira iti: "Nimumpongere mbareke mugende." Barayirukana. Ingunzu irababwira ati: "Nimugende, murahura n'umugabo utari njye." Bigiye imbere bahura na Bakame iti: "Nimumpongere mbareke mugende." Barayirukana. Bakame iti: "Nimugende, murahura n'umugabo utari njye." Batambutse bahura n'uruziramire, rurizinga rubakubira hagati, ruti: "Nimumparere bareke mugende." Baruha inka bari bafite rurazirya, ruti: "Ntaho ndageza." Baruha ingobyi n'imijishi yazo, uruziramire ruti: "Ntaho ndageza." Miseke aruha abagaragu be rurabarya, rumaze kubarya ngo ntaho rurageza. Miseke aruha imyambaro yari yiteye, rwanga kunyurwa. Miseke ajya ahirengeye, ahamagara umwana we wari wanyuze indi nzira ati: "Mwana wanjye, uzakomeze ugende, nugera aho abahungu bashoye inka uzabaramutse, bazaba ari ba nyokorume. Nugera ku irembo ukahasanga umusaza uzamuramutse, azaba ari sogokuru. Nugera mu muryango ugasanga umukecuru abarira ikirundo, Zaba ari nyogokuru uzamuramutse. Nugera mu kirambi ugasanga abakobwa bategura, nabo uzabaramutse, bazaba ari ba nyoko wanyu. Umugore arangije kuvuga atyo, yiterera mu rwasaya rw'uruziramire, ruramumira. Umwana aragenda, ageze ku iriba asanga abasore babiri buhira inka, ajya kubaramutsa, bamutera urwondo, akomeza kugenda. Ageze ku irembo asanga umusaza uhagaze. Umwana agiye kumuramutsa, umusaza amukubita ikibando yari afite. Umwana akomeza kugenda, ageze mu muryango ahasanga umukecuru, agiye kumuramutsa amusoka uruhindu. Umwana akomeza kugenda, ageze mu kirambi ahasanga abakobwa bategura, agiye kubaramutsa bamukubita inshinge. Umwana yicara aho yumiwe, inyota imaze kumurembya asaba amazi, bamuha amacunda. Abandi bana bacyuye inyana babaha ikivuguto. Bukeye umwana yahura inyana hamwe n'abandi bana, arababwira ati: "Ngiye kubabyinira, ariko namwe muzajya mumpa ku mata babaha." Baramwemerera, aratangira arabyina ati: "Mama yarambwiye ngo ningera ku iriba nzaramutse abashoye inka, bazaba ari ba marume. Ngiye kubaramutsa bantera ibyondo. Arambwira ngo umusaza nzasanga ku irembo nzamuramutse azaba ari sogokuru. Ngiye kumuramutsa nkubita ikibando. Mama yari yarambwiye ngo umukecuru nzasanga mu muryango azaba ari nyogokuru. Ngiye kumuramutsa ntera uruhindu. Mama yari yarambwiye ngo abakobwa nzasanga bategura nzabaramutse, bazaba ari ba mama wacu. Ngiye kubaramutsa bantera inshinge." Abana batashye babwira iwabo bati: "Uriya mwana afite akaririmbo yahoze aturirimbira, mumwinginge namwe akabaririmbire." Bati: "Ngaho shenge, turaguha amata." Umwana asubiramo mu mbyino ye, arangije umwana baramuyora, baramuhobera, bati: "Twari tugiye gukora ishyano." Barishima cyane, bajya kumuha amata. Ababwira uko yazanye na nyina, ababwira n'uko nyina yariwe n'uruziramire. Bati: "Ngwino ujye kutwereka aho uruziramire rwaririye nyoko." Baragenda, bahageze bararuhasanga, uruziramire bararwica, bararubaga, barusangamo ibintu byose na miseke avamo. Si njye wahera, hahera umugani. Maze Rwabugiri hamagaye umugaragu we ati: "Mbe wumva wumvishe undi ngo numvishe data mujangwe si ubwo mvishe ngize ngo iki? Mugize ngo nindebe inzoga nziza y'umuzigizigi, umuzigabyi mwiza, avugisha umwuga amagambure, gishire mu gacuma keza cy'imvura, wakwiye igitaka cyangwa ungunda munyaga."